Haleluya, haleluya, nshuti bene data, ndabasuhuje, mbahaye ikaze kuri YouTube channel. Iri jambo ryafashije, ryanejeje mu mutima. Abagalatiya 5, umurongo wa 22, haravuga ati ngo: "Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo." Umuntu yayobowe na Yesu n'Umwuka Wera agira urukundo, ntagira uburiganya muri we, aca bugufi, wayobowe n'Umwuka Wera. Amen. Ngo kandi agira n'ibyishimo. Ibyo byishimo tuvuga nta handi wabikura sibya ari muri Yesu honyine. Ibyo byishimo tuvuga niho honyine wabikura. Ni amashuri ubyigira, nta gisabwa, ahubwo ni ukwizera Yesu akakuyobora. Twanze gutandukana n'iby'isi, turi mu mbata za Satani. Ariko bene data, reka dukomeze n'amahoro no kwigana no kugira neza, ngo no kwihangana, ngo no kugira neza. Nshuti bene data, ubu n'ufite byinshi ararira, n'ufite duke ntadushime. Twabaye indashima. Ufite ubufuka bubiri bw'umuceri, hari n'uwabuze ikiro kimwe cy'akawunga cyangwa cy'umuceri. Birababaje. Ufite imodoka ariko hari uri kugenda n'amaguru, uri kwifuza izirenga. Gazagira ingeso nziza no gukiranuka, gazagira ibikorwa bye bizazamo ingeso nziza kuko yayobowe na Mwuka Wera. Azihangana kuko ategereje nzayira, azihangana kuko azi icyo akorera, kandi azagira kwihangana. Iryo jambo rirakomeye. Nshuti bene data, uyu mwanya ndagira ngo wisuzume. Reka dusimbuke gato turebe mu Bagalatiya 5, umurongo wa 23, ngo no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo, n'amategeko abihari. Ngo no kugwa neza, gazagira kugwa neza, nimuhura mu nzira gusuhuze, nimugihurira mu nzira navuga ati dore nguriya ngo yambaye utya, azagira umutuzo. Reka dusimbuke turebe ku wundi murongo, Yohana 14, umurongo wa 15, haravuga: "Nimukunda muzitondere amategeko yawe." Nimunkunda muzitondere amategeko yawe. Nshuti bene data, iyi saha irakureba, uyu mugoroba urakureba, ngo ninkunda uzitondere amategeko. Kandi ngo nunkunda, Bibiliya iratubwira ati nunkunda nanjye nzagukunda, nunyubaha nzakubahisha. Amen. Zaburi 136 iravuga ati ngo kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 26 aravuga kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Zaburi yahimbiwe abatware. Niko Yesu yaje kubw'ibyaha byacu no kudupfira. Nshuti bene data, haracyari ibyiringiro. Ese nawe wasanganira Yesu? Niba wumvise bigufashije, kanda subscribe dukomeze. Kuzamura ijambo ry'Imana, kandi ndabakunda. Reka tubane n'icyigisho cy'ubutaha.